Audio Jungle. Audio Jungle. Ikaze mu kiganiro ejo heza isaha urubyiruko kuri Isango Star TV. Kuri uyu munsi wa none tukaba tugiye kurebera hamwe mbere ko dutangira ikiganiro ibintu bibiri twize mu ishuri, ariko dutandukanye ko twabyize mu ishuri tubishyire no mu buzima busanzwe, ubuzima bwa business. Mu ishuri batwigishije ikintu cyitwa asset na liability, ariko kuri ubu ngubu tubitandukanye n'ibyo twize mu ishuri tubishyire hasi, tubishyire mu bifatika bijyanye na business. Kuri ubu asset tuyifata nk'ikintu muri business kikwinjiriza amafaranga, income kikwinjiriza amafaranga. Liability tugifata nk'ikintu kigukuramo amafaranga ubwawe kigatuma uyasohora uyatanga, kandi ku bintu bidafite n'umumaro cyangwa ku bintu bitakwinjiriza. Kuri ubu ufokasinga kuri kukikwinjiriza amafaranga kuruta icyo wowe ariyo cyo uyashoramo. Uha agaciro ikigo amafaranga apana guha agaciro ikigo ikiyagukuramo. Uvuze gutyo hari benshi batagutera amabi bakavuga se gutwerera mu bukwe ko bigutwara amafaranga, inyungu murafitemo ni yihe? Aho ngo biratandukanye cyane. Gutwerera mu bukwe ubufashije umuvandimwe, kuko nawe nejo bundi aza gutwerera. Abari nko kumuguriza akazakwishyura, atari no kumuguriza cyangwa azakwishyura, ubona we umufashije ngo yangatera intambwe atera imbere. Ibyo tuvuga gigutwara amafaranga nk'umujene utakaza ujya mu kwenjoyinga, kandi amafaranga wakayakozemo business ntukayitego ni make. Twaje tuganira benshi batubwira ko baje bahera ku busa, ugasanga umuntu ahere ku 50 urugero, ariko ngo ageze kuri company ifite nka miliyoni 500, miliyoni 100. Yahereye ku 500, yahereye ku 50, uri ugasanga yahereye no ku mafaranga ahubwo icyatanu, ariko ngo kabagize kuri company igeze mu mamiliyoni menshi. Ariko ukayareba kuvuga ati bamembye 50, reka mbijyane kwenjoyinga ku mazi mu kabari, ukuvuga ngo ni make, nta mafaranga make yabaho. Ahubwo rero focusing ati aya mafaranga kari make nayabyazamo iki umusaruro. Icyo kintu tukigendereho turebe ati asset ibya liability ari bintu nkuko nababwiye liability muri business, ariko kundi ibigutwara amafaranga iyo tuyishyire ku ruhande tuyigezeyo. Igihe kizagira twenjoying, ariko twibyina mbere umuziki, igihe kizagira twenjoying dufite twenjoying ibyo twagezeho, ku buryo turi kuvuga ngo Gisenyi ngo tuzategire tukajya ku nyanja, ko twahereye ko dufaranga dukeya tukatubyazamo umusaruro. Ni byinshi wakora muri business, nagara kuvuga ngo uratangira ku bintu bihambaye cyane, aho ushaka gukora wahera nk'abantu borora inkoko, ushaka gutengira ku nkoko 5 ukagenda zibyara amagi utayarya uyabika aturaga, ugashaka ahantu uzajya kugemura izo nkoko zawe. Ejo nijo bundi imyaka ingahe waba wateye imbere. Muri iki kiganiro ejo heza kuri uyu munsi none tugiye kurebera hamwe undi umujene w'umunyarwanda ufite no ibyo akwiye mu ishuri akabibyaza umusaruro, agakora business, agahana kandi kazi abandi bafitanye n'isano n'ibyo yize. Yafashe ibyo yize mu ishuri abibyazamo umusaruro, abikoramo akaza afungura company, aha akazi bagenzi be bari umunabiwe bize nk'ibyo yize. Tujye kurebera hamwe tugira inama nk'urubyiruko muri business, anatubwira nuko yatangiye nahageze kuri ubu nibyo afite gukora imbere muri business. Tumukurikire ni muri ejo heza. Nitwa Byiringiro François Regis, nkaba umuyobozi mukuru wa Saritel. Saritel rero ikaba ari company ikora ibijyanye na IT muri rusange. Saritel ikaba igizwe n'amagambo abiri yo mu Cyongereza, harimo SOT
soti isobanura umunyu mu Kinyarwanda, rikaba ari ijambo ryaturutse muri Bibiliya, muri Matayo 5:13. Yesu yaravuze ngo mugende mube umunyu w'isi. Hanyuma iyo tere iheruka ikaba ishatse kuvuga technology cyangwa se telecommunication. Yes, hanyuma mu magambo arambuye ikaba salitaire, bikaba bisobanuye yuko twebwe dushaka guhindura isi dukoresheje technology. Mu by'ukuri company ubundi yatangiye muri 2011, itangira nyine igamije kuzakora ibigendanye n'ikoranabuhanga IT. Hanyuma rero izina kugira ngo rize n'ubundi ryagomba kuza rigendanye n'ibyo company ikora. Hanyuma rero kuba byaraturutse muri Bibiliya nuko n'ubundi nanjye ubwanjye ndi umukristo. Yes, hanyuma ngafata ibiturutse muri Bibiliya habyongeraho n'ibigendanye n'ibyo dukora bigahinduka ikintu kimwe nk'intumbero kandi ya company. Amashuri yisumbuye nize ibigendanye na electronics and telecommunication. Hanyuma nkiva mu ishuri nahise nkora stage muri company ikora ibigendanye na IT. Hanyuma ngiramo n'amahirwe mpakora akazi. Nyuma rero yo kuva muri iyo company nibwo nahise ntangira nanjye kwikorera, ntangiza salitaire muri 2011. Kugira ngo ntangire kwikorera nabanje gukora muri iyo company imyaka 4 yose. Muri iyo myaka 4 rero narimo niga akazi, narimo niga gukora akazi, niho natinze cyane, natinze mu kwiga akazi ugakorwa. Hanyuma maze kumenya ko gakorwa nibwo natangiye kwikorera. Ngikora muri iyo company rero ntabwo navuga ngo amafaranga nakuye muri iyo company yo natangije salitaire, ko nahembwaga amafaranga mu by'ukuri ashobora kuba ahuriramo neza n'ibyo nagomba gukemura, kuko nirihe kaminuza ari na famille aho nturuka n'ibindi, navuga ko mu by'ukuri byahuriragamo neza. Ariko kugira ngo ntangire salitaire byaturutse mu biraka yankora bito cyane. Natangiye rwose no kubiraka nankora n'ibiraka by'igihumbi, ibiraka by'ibihumbi 200 ku batekinisiye bagenzi banjye bagiye babona ibiraka hirya hatandukanye. Yes, natangiriye hasi rwose n'ibyo biraka by'ibihumbi 1000, ibiraka by'ibihumbi 200, 5 gutyo. Amafaranga 1000 bivuga byo ni amafaranga y'amanyarwanda. Hanyuma rero icyo 1000 nabonaga ntago nahitaga nkirya koko nkuko bivuga, cyangwa se 500 nabonaga ntago nahitaga mbirya byose ngo bishire, ahubwo niba mbonye icyo 1000 naryagamo 500, cyangwa se niba ari 5000 nkaryamo 1000 nkabika 4, ahubwo ibyo 4 nkabiguramo tournevis, ibintu nzakoresha mu biraka by'ubutaha. Kandi ikindi ibiraka nakoraga kwako nabikoraga mfite papasi yo kuzatera imbere, nabikoraga neza. Hanyuma uwo mukiriya nakoreye akazampa uwisumbuyeho, uwo nakoreye nawe akazampa uwundi. Niba nabonye uyu munsi nakoze ikiraga cya 5, ejo nakoraga cya 15, gutyo. Mbo hashize imyaka myinshi sinzi niba nta nubwo nigize mbibara, ariko ikinatangije company ko company yatangiye ari umuntu umwe. Yes, company yatangiye ari umuntu umwe, ari jewe gusa. Icyo natangije ni ubwo bumenyi nari mfite kwanza. Natangiye mfite ubwo bumenyi, inzu nakodeshaga amafaranga make cyane. Ufite natangiriye hasi ari jyenyine n'ubundi ntabwo ngo hari amadepense menshi mfite, ari giye n'unjya gushaka ibiraka, ntabwo ngo ndashaka umuntu ndahemba umuntu ujya kunshakira ibiraka. Oya, n'ubundi n'igihe wabikora natangiye mbikora byose. Mbo biro yari hano mu mujyi wa Kigali, la bonne adresse, ariko ahantu inyuma haciritse cyane, yego gaciro ka 50, ariko tunayirimo n'ubundi turi abantu babiri. Urumva ngi n'ikirego 25 mu gihe cy'ukwezi kose. So urumva ko rero hamwe n'ibyo biraka najyaga nambona bya buri munsi, ko nta munsi n'umwe najyaga nicara, buri munsi nagafite ibiraka. 25 nayibonaga no mu buryo butangoye cyane. Imbogamizi za mbere nahuye nazo nuko nari mushyashya wenda nko ku isoko, abantu bakaba batakuzi, batazi gukora.
nizo mbogamizi nahuye nazo za mbere, ariko uburyo nagiye mbyitwaramo kugira ngo bikunde nuko ubasha guprofinga, kwerekana ubushobozi ufite kugira ngo icyo kiri kuri murashaka ukibone. Yes, aho ibintu narabyize nabikozemo, ndabizi kugera kuri uru rwego rwose, mumpe icyizere. Ni ukuri nindamuka mbirangije muraza kubona ko ibintu bikoze kandi bikoze neza. Urubyiruko rero bagenzi banjye nabagira inama yo kumva yuko ibyo bize kwanza bifite akamaro, hanyuma bakashaka ahantu hakorwa ibintu nk'ibyo bize, bagashaka uburyo bashobora kubyigiraho, kuko ikintu insistaho cya mbere nuko umuntu agomba kubanza kumenya akazi. Hanyuma umaze kumenya akazi nibwo ubona n'akazi, nibwo ushaka akazi ukakabona. Yes, babanze bashaka ahantu hakorwa ibintu nk'ibyo bize, hanyuma nibamara kubibona bizaborohera kugira no gutera imbere mu byo byose bashaka kugeraho byose. Inzozi zanjye naba ko nazigezeho kubera ko nari mfite inzozi zo kumva ko nanjye ngomba kuzimariya. Nakoze ubukwe, nkora ubukwe bwiza, byagenze neza. Numvaga mfite inzozi zo kuzubaka inzu, mfite inzu mu mujyi wa Kigali. Numvaga ntazakomeza gukora ndi jyenyine. Ubu ngubu Salitaire ifite timu nini dukorana twese, tumaze kujya muri 20. N'abakunzi inzozi zanjye nazigezeho, hagezweho gukomeza kureba ni ibiki bizagerwaho mu minsi mikeya iri imbere. Dutanga serivisi za IT n'ubundi, ariko zigabanyije amadiviziyo navuga 3. Diviziyo ya mbere ni diviziyo igendanye no gukora ibigendanye n'amasoko, ibiraka. Dupiganwa ibiraka mu bigo bigiye bitandukanye biri private nko ma banke, ama insurance company. Tugakora n'ibiraka mu bigo bya leta. Hakaba rero iyo diviziyo ikorwamo nyine n'abantu bari professionnel babimenyereye. Kandi iyo diviziyo y'amasoko yo gukora ibiraka ahantu hagiye hatandukanye irakora kandi ikora neza, kuko hari ibiraka twakoze kuba twatangira kugeza umunsi bigiye bifatika, kandi dufitiye na proof ko twakoze ako kazi neza. Dufitiye ibyo bita ngo ni certificate of good completion. Yes, tugiye tuzifite rero mu bigo bitandukanye nk'amaministeri, amabanke n'ama ONG n'ahandi hagiye hatandukanye. Hakaza n'indi diviziyo ya kabiri igendanye na sales. Dufite iduka ricuruza n'ibindi bigendanye na IT y'amakompiyuta, bigendanye networking byose, bita network cables, cable trunkings, ama routers, ama switch, n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye bigendanye na IT. Aho umukiriya ashobora kwinjira mu iduka azanye 50,000 yo gura switch, akishyura akayitahana. Yego, iyo yari diviziyo ya kabiri. Diviziyo ya gatatu ni igendanye na training center. Tuna traininga rero abantu bashaka kumenya ibijyanye n'ikoranabuhanga. Yes, aho du traininga bigendanye na cabling works. Kugeza ubu ngubu bimaze tubikata mu byiciro bigera nko muri 6. Icya mbere ni igendanye na cabling works, harimo iyo package twashyizemo iyo bita network cabling, dushyiramo iyo bita PBX, ni telefone nk'izi ngizi zo mu office. Twigisha uko bazinstara, uko baziconfigure ndetse no kubazimaintaina, bazikora maintenance. Tukanigishamo iyo bita fingerprint, bijyanye na attendance. Tukigishamo access control. Hanyuma icyiciro gikurikiyeho twigisha computer, gukora maintenance ya laptop na desktop. Ikindi cyiciro ni igendanye na server, tukigishamo Windows server. Hanyuma tukajya n'ikindi cyiciro kijyanye na cooling system, aho twigishamo air conditioning na frigo. Tukajya n'ikindi cya website development. Yes, hanyuma icyanyuma kikaba kijyanye na imaging.
twigisha gukora printer, photocopy machine na scanners. Certificates twabonye ni izijyanye n'uko twakoze akazi keza. Nk'urugero hari ikiraka tujya gukora muri Mifotra, twagikoze kirangira neza, turabakorera barishima, baduha iyo certificate ya good completion. Twakoreye Minigist nayo twayikoreye neza, baranyurwa na service twabahaye, baduha iyo certificate. N'ibindi dufite certificate zirenga na 20 zo mu bigo bya leta ndetse no mu bigo byigenga. Hanyuma kujyanye na award, hari award duheruka gutwara ya Smart Service Award mu bigo bitanga service bya IT. Iki ngiki mubona cyanditseho Salitaire Best IT Solution Provider. Iki ngiki twagipiganwa n'ibindi bigo bitanga service nyine za IT, hanyuma bitewe na service dutanga abakiriya bacu bagenda badutora bakurikije uko babona n'ibindi bigo, hanyuma bitewe na service dutanga babona zibanogeye, bituma tukegukana gutyo. Hanyuma iki ngiki nacyo ubona aha ngaha, iki cyo twagihawe n'abantu twagiye duha amastage, twagiye duha akazi, hanyuma ariko nyuma y'igihe baza kuva muri company bitewe n'impamvu zitandukanye, baragiye kwiga muri mahanga, bagiye kwiga mu Yapani, babishyira hamwe hanyuma noneho barakiduha. Buri gihe umuntu avuga ko ameze neza n'ibyo, ariko nanjye numva ngira umutima mwiza, nkunda abantu, ariko ibanga ririmo rindi nuko umuntu ni nkundi. Yes, ndi umuyobozi, ndi umuntu, ariko n'unkoresha nawe ni umuntu. Icyo ukeneye nawe aragikeneye, ukeneye respect nawe akeneye respect. So rero iyo ufite iryo banga ry'uko uri umuntu kandi nawe ukoresha nawe ari abantu bakeneye uburenganzira bwabo, ibintu bigenda neza. Ibigendanye n'imbaraga niziho nuko nzi gukora networking neza, nzi guhuza abantu. Niba hari cyane nk'abantu tuvuge bagiranye ibibazo, nzi kuba nahuza abo bantu bakongera bakamerana neza. Nkambifite proof kuko hari abantu benshi byagiye bibaho nkabahuza bakongera bakaba inshuti, na bya bindi byigize kubamerera nabi, bize kumera nabi bakabyibagirwa. Yes, ikintu ya networking, guhuza abantu, kuyobora ibintu nyine, kuko uzi characters y'abantu bagiye batandukanye, ibyo bintu ni ibintu byanjye. Kurakara ntago ndakara ako kanya, ndakara munabanje kugoraguza umuntu, rimwe byanze, kabiri byanze, gatatu byanze, ku nshuro ya kenshi, kandi nabwo ndakara nabanje kumenya icyateye icyo kintu. Training center yacu yakira abantu byibura barangije secondaire. Twatwifuza abantu cyane b'abashomeri. Abantu b'abashomeri kuko numva training center barishyura, ariko twe tuba twifuza cyane mu by'ukuri abantu b'abashomeri. Kubera iki? Kuko papasi yacu ni ukugabanya ubushomeri mu rubyiruko. Yes, natwe rero tukaba twumva twarinjiye mu rugamba rwo gufasha igihugu kugabanya ubushomeri mu rubyiruko. Ni iryahame navuga yuko iyo umuntu aza akazi ntabwo abura akazi. None twigisha abantu gukora akazi, twigisha abantu akazi kugira ngo basohoke bajya gukora akazi. Abantu rero twigisha iyo basohotse nk'abahanga rwose ba performance, nkuko navuye ko company igenda ikura, abo ngabo twe tubaha akazi muri company yacu. Abatabonye akazi wacu tubare kumanda mu bigo bikora nk'ibyo dukora twebwe, cyangwa se abatabashije guhitabona akazi nanone basha kwikorera ibiraka, kuko niba uzi gukora printer cyangwa se photocopieuse, hano muri za commercial haba harimo ibyo bintu ziba zirimo, bishobora kuba byagira ikibazo, uragenda ukora icyo kiraka hanyuma baguha 15 byawe bitahane, kuko uzi gukora photocopieuse. Ikindi cya kabiri cya bonus dutanga
ni ikintu kitwa business communication skills, aho twigisha umunyeshuri uko bavugana n'umukiriya. Umukiriya muvugana muti, ugenda umubwira ngo iki, kuko uko wagiye kenshi, uko wagiye niko umukiriya gufata. Amagambo ukoresha usaba ikiraka niyo yumva agatega amatwi kavuga ngo uyu muntu ikiraka namuha yagishobora cyangwa se ntiyagishobora. Ikindi none se icyo kiraka yakiguhaye ariko kagiramo imbogamizi ntoya wahuye nazo zituma udaperforminga akazi nk'uko byagakwiye kugenda, hanyuma umukiriya karakara, ese uzamuvugisha gute? Bizagenda gute aho ngaho? Ibi bibazo uzabyikuramo gute? Ibyo nabyo turabyigisha kuko twe ni ibintu tumaze imyaka myinshi, hanyuma tukanatanga nyine na certificates. Ba rwiyemezamirimo bagenzi banjye, nabakangurira kugira umutima ufasha, umutima mwiza ufasha barumuna babo, barumuna bacu, kuko igihugu ni abantu. Kugira ngo igihugu gitere imbere, nk'uko Perezida Kagame akunda kubitubwira, igihugu ni abantu. So rero niba igihugu ari abantu, tugomba kugira uruhare mu kuzamura barumuna bacu kugira ngo ejo hazabe heza. Yego, nimba ari ibigendanye n'ubuhinzi, hari company ikora ibigendanye n'ubuhinzi, kandi hakaba ari abantu barimo barangiza mu makaminuza, barimo barangiza mu masegonderi, bize iby'ubuhinzi ariko badafite practice, batazi ngo bibaha bijya hangaha. Bafatiye ya mbere kugira ngo babahe training, babigishe uko ibintu bigenda, hanyuma umurimo waguke. Donc wabishye nko mu 11, uko nemeze mu 11, uyu munsi akaba rikomeze. Mu bijyanye n'akazi, mu bijyanye na business, amahirwe yarahari muri 2011, uyu munsi nkiyako ahubwo ashobora kuba yari ku byiciro nyinshi. Yes, nabwo ni ukoresha imbaraga nk'izo nakoreshaga, ariko rwose uyu munsi hacyari amahirwe yo gukora ibintu byinshi, yo kubona akazi, yo kubona ibiraka bigiye bitandukanye, kubera ko nka leta yakoze ikintu cyiza, yazanye iby'amasoko. Ntago kuba uziranye n'umuntu runaka muri ministeri bihagije kugira ngo ubone ikiraka, kuko binyurwa mu ipiganwa, mukaza muri abantu 10, mukaza muri abantu 20, hanyuma ushobora kuba wategura neza ibyo bagusaba, kandi kigeraho ukagitsinda ukagitwara, nubwo nta muntu umwe waba uhazi. Yes, kugeza ubu ngubu ndacyabona amahirwe menshi cyane mu bijyanye no kwikorera no kubona akazi. Inama nabagira nuko batagomba kwitinya, icyo ni cyambere. Bize ibintu byiza, ibyo umuntu wese yize, icyo yize cyose yize ikintu cyiza. Ndashaka kubahumuriza, ntibagire ubwoba. Usanga ahubwo nsubire n'inyuma gatoya, nk'abantu bakiga bari mu za segonderi, kaminuza, basanga barahamutse ngo ndiga n'ubundi, ariko se ndigira iki ko nziga narangiza nkabura akazi, nkabura uko nikorera. Mu by'ukuri abo bantu nababwira ngo bige kandi bashyireho umwete, ntabwo mu by'ukuri bazamererwa nabi nibarangiza kwiga. Hanyuma abarangije kwiga nabo bahangayitse, bahamutse, nabo ngo hubwo nkuko ari 50 amafaranga menshi cyane. Nk'urugero nk'udu training nk'ibintu wenda tuvuge bya website, ufite 50 ukaba wamaze kwiga gukora website neza, ni amafaranga menshi yo kugira ngo ukoremo tike, uva hangaha mujyi ugiremera gushaka umukiriya, mushaka ikiraka. Nutakibona nejo uzajye n'ahandi paka ubonye icyo kiraka cyo gukora website. Nukora icyo kiraka cya website bazaguha 300, akurangira undi aguhe miliyoni, uwa miliyoni akurangira miliyoni 2. Nuko ibintu bigenda bikunda kandi bikagenda neza. Yes, ikindi dufite na kava y'Imana. Imana irahari kandi Imana iradukunda. Hari umuntu nkunda cyane uri mu Baroma witi 32 832, havuga ngo mbese ubwo Imana itimanye umwana wayo
ikamutanga ku bwacu twese, izabura ite kumuduhana n'ibindi byose? Hariho akabazo. Umurongo rero ndawukunda cyane, uranyinspira. Imana iravuga ngo siko nabahaye umwana wanjye w'ikinege. We nkatwe dufite abana, umuntu ufite umwana kugira ngo amubure yabura ibintu byose. None ngo ko nabahaye umwana wanjye nakundaga agapfa ku bwanyu, ntabiniki, nakwimikira, nakwimakaza, ntabwo bishoboka, nakwimodoka, ntabwo bishoboka. So rero ibyo bize, ibyo bazi ni byiza, ahubwo bashaka uburyo babihesha agaciro, bikura mu bushomeri muri izo nzira zose twavuze. Ibyo nkunda rero, bya mbere nkunda Imana, ko Imana ni nziza, Imana igira amagambo meza anyubaka. Hanyuma ikindi, iyo mbyutse mu gitondo nkibuka ko ndi mu Rwanda, Ampulisi Kigali, nkibuka yuko tuyobowe na perezida wacu Kagame Paul, numva bishimishije cyane. Ikindi nanone, iyo nibutse ko nanone nsengera muri Zion Temple, nkunda muri Zion Temple iyobowe na Gitwaza intumwa. Hanyuma nanone nkakunda kuba ndi muri Saliteri, nkunda Saliteri kweri. Yes. Hanyuma nataha nimugoroba nkasanga umugore wanjye, nkasanga umwana wanjye, mbese umunsi wangendekeye neza cyane. Yes. Hanyuma warumbaje no kubigendanye na siporo, nkina volleyball, muri weekend nkina volleyball, ubundi se nkajya muri aerobic, practice aerobic niyo nkora. Kurya, nkunda ibiryo birimo inyama. Ibiryo birimo inyama, n'inyama yawe iri imwe ariko hakaba hari ibiryo donc birimo inyama, ndabikunda. Kunywa, nkunda ji, reka mvuge ji. Hanyuma nkakunda African tea. Yes. Hanyuma wambaje ikibazo cya nyuma, umuroromodo wanjye nkunda kureberaho ni perezida wacu, ni inspira. Nkunda kurikira ingendo ze, nkunda kurikira ibikorwa bye cyane. Nk'urugero, iyo kumva ngo ari yenda tuwe ngo yagiye Davos mu nama mu Suisse, nyuma kumva ngo yavuye agahita ajya agakora descente muri East Africa, akavayo kumva ngo yagiye ngo muri Maroc. Ahaziye mu Rwanda nkaho anarutseho na gatoya, akabona yakoze izindi descente mu turere, yagiye mu turere, yagiye Burasirazuba, yagiye mu Majyepfo, yagiye hehe. Hanyuma nk'ibyo kuba wabyumvise ejo, hanyuma nk'ejo kuwa gatandatu cyangwa se kuwa gatanu, ku cyumweru ukajya kubona ukabona muhuye nka saa 3 agiye ku kazi. Ibyo bintu biranyinspira cyane. Mubonamo umukozi nanjye bikantera courage zo kumva ko ngomba gukora ibyiza kandi ntaruha. Ntangira akazi saa 2, kugasozaho biterwa nuko byangendekeye, kuko hari igihe tujya turara no mu kazi bukagenda bucya. Ariko ubusanzwe ni akazi kangira saa 3 z'ijoro. Ikintu turimo turafasha leta kugeza n'ubu ngubu ni ukugerageza kuzamura ireme, niba naryita ireme ry'uburezi. Urabona mu Rwanda harimo haraza inganda nyinshi zirimo zirafungura, harimo harubakwa amahoteli menshi, harimo harubakwa ama etage menshi, ibintu byinshi bitandukanye biragenda bibaho hano. Icyo turimo turakora rero ni ukugira ngo training abana b'u Rwanda, ibyo bintu birimo izo nzu zirimo zirubakwa ziza nk'ama installation yagendanye n'ibyo dukora nyine, installation za network zikorwe neza n'abantu babizi. Aho rero turimo turatrainingira abana igihugu
kugira ngo bazakore muri aho hantu hagiye hatandukanye. Icyo nabwira urubyiruko rero ku bijyanye na business ni nziza. Business ni nziza cyane ko urayikora ikagutungira umuryango, ikagufasha inshuti wakundaga wari usanzwe ukunda ariko ukaba warabuze uko ufasha. Iyo business byose yabikora kandi ikabikora neza. Ikindi business iguhuza n'abantu benshi. Business abantu bakeka ko business yikora bikagarukira hano, ariko bikora business nawe ujya no mu manama, ukora n'amanama ukajya na za Dubai, ukajya no muri Amerika, inganda zikagutumira zikora ibigendanye n'ibyo ukora. Gukora business ni byiza, bivamo amafaranga, bituma wubaka inzu, bituma ugura imodoka, ugendamo n'umuryango wawe. Ya business nziza cyane, bayikunda kandi bakashyira umutima wabo. Ikindi kandi turabizi neza ko igihugu gitera imbere bitewe na business n'abakora business mu gihugu. Yes. Nkarangiza nanjye rero nshimira Isango Star TV ndetse by'umwihariko ikiganiro Ejo Heza. Ikiganiro ni cyiza cyane kandi mukomeze mukore neza, muteze imbere abanyarwanda muri rusange. Mwakoze. Ngira ngo mwamwiyumviye Byiringiro François Regis akaba ari uhagarariye Saltel. Wumvishe aho yatangira korera mu kazu gatoya yishyuraga 50,000 afatanyije na mugenzi we, yishyura 25 25 akorera ahantu habi. Ariko wumvishe uburyo yagiye azamuka, wumvishe ko kwigishoro kwabonaga ibiraka agenda abika icyo gihumbi, abika ibyo 5 abika ngahe, agatangiza umushinga wiwe cyangwa business barimo kuru ya Saltel. Abatangije ku 50, aho kuri ngo nagize ku rwego rushimishije. Afite abakozi 20 bahoraho ahemba buri kwezi, bafite contrat, akaba atanga n'amahugurwa ku bandi jeune ku rundi rubyiruko mu rwego kwihangira umurimo, akabigisha iby'ikoranabuhanga, gukora maintenance bitandukanye, kubiripara byapfuye, kugira ngo nabo ejo n'ejo bundi bazahange uwo murimo, bakore business nk'iyiwe. Ko umuntu wize ubumenyi ngiro cyakinete leta ihora itubwira ntago yabura akazi no kwihangira. Niba wize gukora print ukavuga ati ndayikoze, umuntu niba yapfuye ndayikoze amaye amafaranga, niwe wabyihangiye. Niba arize gukora website urayikora uhereza umuntu agwa amafaranga. Bityo udukore ko turaka, ariko unatekereza gushinga wenda wa mushinga wawe, ariko uticaye mu rugo wicaye gusa uvuga ngo nararangije nabuze akazi, leta nta kidufasha. Leta ni umubyeyi, kandi umubyeyi burya afasha n'uwawe wagize aho uhera, ukavuga ati mubyeyi mfite iki, mfasha nawe iki ngiki. Byari mu kiganiro Ejo Heza kuri Isango Star TV, isaha y'urubyiruko kuri Isango Star TV. Nge nyiri ku kibategura ikiganiro Ejo Heza nkana kibagezaho, nkaba ndi Sibo Origene. Akagaruka, murakoze, mugira amahoro.